Paul yanditse ariko ashaka gukomeza abakijijwe uko bujya muri isi tunya mu buzima bugoye akenshi noneho hakaba hari ukuntu dukwiye gukomezwa n'ijambo ry'Imana kugira ngo tubashe kuba muri ubu buzima tudahungabanye kandi dufite ibyiringiro by'ejo hazaza heza hacu kuko Imana yateganije ibyiza imbere yacu birahari. Amen. Nubutubinyuramo rwose tugadusogongera ariko imbere yacu ni heza cyane. Ubwo tugiye gusoma amagambo atari menshi hano mu Watesaloniki, nasabe umukozi w'Imana atambuke tudatinze asome ayo magambo. Twumve icyo Pawulo Imana yamuhishuriye hanyuma tukivugaho mu izina rya Yesu. Ijambo ry'Imana turasoma Batesaloniki ba mbere igice cya kane turaya ku murongo wa 13 tugeze ku murongo wa 18 reka tuhasome mu izina rya Yesu. Mutwe w'amagambo aranditse ngo kugaruka kwa Kristo n'umuzuko w'abapfuye. Ariko bene data ntidushaka ko mutamenya iby'abasinziriye mutababara nka babandi badafite ibyiringiro. Ubwo twemeye yuko Yesu yapfuye akazuka abari ko twizera yuko Imana izazanana na Yesu abasinziriye muri we. Iki nicyo tubabwira tukibwirijwe n'ijambo ry'umwami wacu yuko twebwe abazaba bakiriho basigaye kugeza ku kuza k'umwami tutazabanziriza na hato abasinziriye kuko umwami ubwe azaza amanutse ava mu ijuru aranguruye ijwi rirenga hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye n'impanda y'Imana nuko abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka maze natwe abazaba bakiriho basigaye duhere ko tujyananwe nabo tuzamuwe mu bicu gusanganira umwami mu kirere. Nuko rero tuzabana n'umwami iteka ryose. Nuko mumaranishe imibabaro kubwirana aya magambo. Amen. Urakoze cyane. Usoge neza ijambo ry'Imana. Amen. Pawulo ahangaha aherutse avuga ngo nuko mumaranishe imibabaro kubwirana ayo magambo. Ndetse ku murongo wa 11 atasomye yongeye kuvuga ngo nuko rero muhumurizanye kandi muhugurane nk'uko musanzwe mubikora. Pawulo yabonaga ko kubwira Abatesalonike ko hagiye kubaho umunsi Yesu agaruka akajyana be mu ijuru. Pawulo yabonye ikintu cyakomeza imitima y'Abatesalonike. Pawulo yabonye ari ikintu cyakomeza imitima y'abantu bakijijwe kuko kumenya yuko hari umunsi Yesu azagaruka kutujyana ntibishimishije. Uwo munsi turawutegereje twese. Umuntu wese ategereje kumva ko impanda yavuga. Ndetse Pawulo yavugaga ati twebwe bazaba bakiriho ntabwo tuzabanziriza abapfuye imbere yacu ahubwo aba bapfuye imbere yacu bizeye bazabanza bazuke noneho natwe duhindurwe tubone Yesu twese icyarimwe ku gicu. Pawulo yavugaga yuko iyo mpanda azajya yumvaho rwose yumvaga Yesu yaje. Ndetse muri kiriya gihe abantu benshi bagurishije ibintu byabo bagurisha amasambu bagurisha amazu bati Yesu araje mugurishe hanyuma dusangire ibintu hanyuma rwose dutegereze bari kureba ku masaha. Ariko hashize igihe kitari gitoya imyaka arenga 2000 Yesu ntabwo araza ariko Yesu azaza
kandi Yesu ashobora kuza uyu munsi ashobora kuza ejo ashobora kuza ejo bundi Yesu ashobora kuza none aho uri kumvira ijambo numva ngo Yesu yaduhaye umukoro wo kugira gute wo gutegereza ariko Yesu azaza amen amen uwo munsi ni umunsi mwiza cyane no munsi abantu twese dukijijwe dutegereje n'amatsiko menshi kubona Yesu akumana yanjye iyo nzabona Yesu n'amaso yanjye sinzi ukuntu nabisobanura nta kintu kiruta ibyo ubwo rero ibintu dusomye nonaha cyangwa se amagambo dusomye nonaha hari ikintu Imana yampishuriye nshaka ko tuza kuvugaho mu kanya ariko mu ncamake Imana nyine igiye kuvuga nivuga abapfuye bizeye bakijijwe bazabanza bazuke noneho abakiriho bizeye hamwe n'abo bazutse bari barapfuye ariko bizeye bose babone icyarimwe Yesu ku gicu bazamurwe basange Yesu ku gicu azaba bategereje Yesu ntabwo azagera ku isi icyo gihe Imana nivuga Yesu ntabwo azagera ku isi aho tuzamusanga ku gicu tumara imyaka itatu n'igice imirimo yacu ipimwa n'amakamba tuyahabwa imirimo twakoze neza mu nyungu z'Imana izatambuka mu muriro we gushya iyo twakoze twishushanya turi mu nyungu zacu iyo mirimo ngo izashya izahira muri uwo muriro uzawupima ni umuriro mbese nka kwa kundi bapima zahabu zahabu ikaba bano kandi kandi zahabu koko atari fake. Ubwo rero imirimo izatambuka idahiye niyo tuzahemberwa duhabwe n'amakamba. Imyaka itatu n'igice turimo ariko igicu hanyuma nirangira Yesu atujyane mu ijuru nyirizina aho tuzamara imyaka itatu n'igice nanone iyo myaka yose izaba imaze kuba irindwi noneho Yesu amanuka n'itorero twebwe nyine ubwo aze kuri iyi si noneho agere ku isi noneho yime imyaka igihumbi ategeka iyi si imyaka igihumbi ari umwami nyine ku isi yose yerekana ubuyobozi bwiza uko bugomba kuba bumeze tuzatumira muri administration itangaje nta muntu utazwa nta muntu ukubita undi gutya gusa nta muntu uhemukira undi ibingibi twirirwamo ari ubwami bw'amahoro ubwami mbese bwerekana ko hari umuyobozi udasanzwe uri kuyobora zari ubwami bwiza cyane imyaka igihumbi bibiliya itubwira ibingibi ntikunda kwita ku basigaye batumvise impanda ntikunda kuvuga kuri ibyo ngibyo cyane ariko ndashaka gusa nko komozaho uyu munsi ndagira ngo mutege amatwi mubi bashaka kuganisha yindi ijambo ry'uyu munsi ntabwo nshyigikiye ko abantu batazumva impanda kandi ya impanda yavuze ndashaka ko abantu bazumva impanda mbese ubwo bisaba ngo tube turiho ariko dukijijwe twarakiriye Yesu mu bugingo bwacu twaramwizeye umwami n'umukiza icyo ngicyo cyo kuri jyewe ufite umwana gitsindagira mu muntu uwo ari we wese nagishyiramo tugomba gukizwa tukakira Yesu mu bugingo bwacu tugakizwa tuzumve impanda ariko nubwo ndashaka kuvuga aho biri ndakunda kuvuga cyane ariko hariho hari abantu bazaba basigaye igihe impanda izaba yavuze iyo myaka itatu n'igice bazaba bari ku isi bazaba basigaye bibiliya ntikunda kubatindaho cyane ariko bazaba basigaye kandi benshi kandi munasengana ahubwo mu rusengero mwe mubizi hari abazaba basigaye mwabanaga mu byumba by'amasengesho hari abazaba basigaye b'abapasitori hari abazaba basigaye b'abavugabutumwa batakijijwe bari mu murimo ariko badakijijwe batarakiriye Yesu mu bugingo bwabo batarigeze bavuga ku bwa kabiri nk'uko Nikodemo yabyigishijwe abo bantu bari mu matorero yacu hamwe n'abandi batanasenga nyine ubwo bose bazaba nyine basigaye ndashaka kuvuga kuri abo bantu nabo ni abantu bazaba basigaye ariko icyo nifuza ni uko iyi mpanda yazavuga twese tukayumva ariko abazaba basigaye icyo gihe ndashaka kubavugaho ubwo imyaka itatu n'igice ya mbere itorero ry'Imana riri ku gicu hamwe na Yesu abazaba basigaye bazaba bari ku isi
hanyuma kandi Yesu ntajya mu ijuru itorero ryenyine n'ubundi ku isi baza bakira abantu n'ubundi ndetse yewe kuko abazumva iyo mpanda n'abazaba barize Yesu n'itorero rya Kristo n'abazaba bakijwe kubw'amaraso ya Yesu ubwo kumwizera bakiranye ibyaha byabo byose bakavuga ubwa kabiri abo ni bazumva iyo mpanda ubwo rero kuri iyi si hazaba hari abantu basigaye abari abapagani rwimbyi batasigaye no mu rusengero zabasigaye abasengaga ariko badakijijwe nabo bazaba basigaye ndetse yewe guhinjira uko Bibiliya itubwiye muri iri jambo na mu isezerano rya kera bubahisha Imana nabo b'Abisirayeli nabo bazaba batazutse icyo gihe kuko hazaza mu gitorero gusa ubwo rero Yesu nagaruka ahubwo ariko imyaka igihumbi Abisirayeli bazaba basigaye batizeye Yesu nabo bazazuka n'aba bo mu isezerano rya kera nabo batari mu itorero rya Kristo nk'uko twabibonye nabo bazazuka muri ubwo bwami tuzaturimo twese turimo muri ubwo bwami abapfuye batizeye badakijijwe n'ubwo bwa bw'imyaka igihumbi ntibazabubamo ahubwo bazazuka imyaka igihumbi irangiye numva ko abanyabyaha bari mu gupfa ubu ngubu ibi byose turimo kuvuga ahangaha imyaka irindwi imyaka igihumbi abapfuye badakijijwe bari gupfa n'ubu ngubu ibyo byose bizaba bari ikuzimu bazazuka bw'imyaka igihumbi nabwo burangiye cyangwa se bushoje ndashaka kuvuga ku kintu yenda abantu bajya bakunda kuvugaho bagakritika abantu bakayisebya abantu bari kuvuga muri iki gihe ibyo by'ama YouTube byanyu ibyo byo kuvuga kuri social media muri bashyiraho ijambo ry'Imana bakasanga mbese babihinduye ibintu bakabivuga uko bishakiye bakabivuga nabi ndashaka kuvuga ku kintu natekereje ko ngomba kukivugaho social media muri iki gihe nyine urabona niyigezweho YouTube uburyo bw'inyine uburyo mbese social media umuntu avuga mu kinyarwanda ko ari uburyo mbese ikoranabuhanga cyangwa se uburyo mbese abantu babasha kumenya amakuru vuba vuba no gutangarizwa ibintu gutya social media reka vuga nka YouTube cyane cyane tuvuge ku ma channels yenda avuga ijambo ry'Imana ibi bintu abantu usanga babikritika cyane ndetse ugasanga hari n'ababirwanya rwose ariko ndagira mbabwire ko burya isi iyi myaka yashize myinshi siyo si uyu munsi hagenda habaho evolution hagenda habaho update hagenda habaho iterambere hagenda habaho ibintu bishyashya bitari bizwi iyi mpanda nivuga iyi mpanda nyine Paul yavuzeho nawe abazaba basigaye kuri iyi si bari basanga bazi ijambo ry'Imana yuko batarashatse gukizwa ngo bamaramaze bakire Yesu mu bugingo bwabo hazabaho ikigeragezo gikomeye cy'uko hatazemerwa ko abantu bakomeza gusenga nk'uko byari bimeze cyane cyane ko umwuka wera azaba yazamukanye n'itorero isi izaba yasigaye idafite umwuka wera azaba yajyanye n'itorero yarizamuye yarijyanye uwo ni bavuga kuri iyi si abazagerageza kuvuga Yesu neza no gushaka kuba mbese kuba abantu b'Imana muri icyo gihe ngo bazakizwa n'amaraso yabo nabo bazabona hari ukuntu Imana izabakiza ko bazakira ariko bamenye amaraso yabo bababajwe batotejwe bishwe nabi habaye ibintu bibi bikomeye abo bantu b'icyo gihe Imana yamaze kuvuga bazaba ari abantu bo kubabarirwa niko navuga kuko hari uzavuga ati mu by'ukuri ntabwo nakijijwe ntabwo nakiriye Yesu mu bugingo bwanjye ariko kunshyiraho ikimenyetso ko ndi umwopoza wa Yesu ko mpakanye Yesu kiriya kimenyetso ndashaka kukivugaho icyo kimenyetso abari basanga badakijijwe ariko bashaka gusubira ko ntibakizwe ariko bakaba bazi ijambo ry'Imana ntibazakemera
bazavuga ati uko byamera koze nubwo impanda yavuze tugasigara ntawo twemera iki kimenyetso abona no bazitwa nabi bitwe nabi ku buryo gukomeye bakuvana mu ijisho bati urakemera Yesu ati ndamwemera bavana mu irindi jisho urakemera Yesu bavana ho gutwibavano mbese umuntu bamwice igihe kirekire bitewe nuko yanze kuva kwizima avuga ati nubwo ndasigara ariko ngo nta gushobora guhakana Yesu sishobora kumwihakana abo bantu bazabahari bibiliya ivuga ko ngo bazakizwa n'amaraso yabo abo ngabo kuko amaraso ya Yesu ari kudukiza ubu ngubu nyine mbo n'icyo gihe umuntu avuga ko amaraso ya Yesu azaba hari ukuntu akuze nyine bagakizwa ariko bazamena n'ayabo ubu rero twe turi gukizwa n'amaraso tumenye ahubwo ducugira ku maraso ya Yesu yamenetse ariko b'icyo gihe bo uzemera kudashyirwaho ikimenyetso azakira kubwo amaraso ye yemeye kumeneka noneho ya Yesu aza atanga umugisha kuri uwo muntu niko navuga iki gihe rero reka mbabwire ikintu gikomeye natekerejeho icyo gihe nta nsengero nta kuvuga ngo tugiye mu rusengero tugiye gusenga ntibizabyemewe ahubwo bazabahigwa bukware bazabahigwa abasenga cyangwa se abashaka kwemera Yesu muri icyo gihe cy'ikimenyetso kizaba bashakisha abantu bashyiraho icyo kimenyetso abandi bacyanga abazacyanga bazitwa nabi cyane abandi bazavuga tuva iyo ndi mukishyireho rwose bamwe bazakemera abandi bacyanga bazacyanga rero niko bashaka kuvugaho uyu mwanya abazanga icyo kimenyetso bazaba mu kaga gakomeye bazaba mu itotezwa rikomeye bazaba mu kwicwa nabi bikomeye bazaba mu kubabazwa bikomeye kuko bazaba mu mubabaro umubabaro ina tutinga igice ya mbere zaba ari umubabaro none ina tutinga igice ya kabiri ngo ube umubabaro mwinshi cyane umubabaro mwinshi kibita tribulation na grande tribulation hazaba kubabazwa hazaba umubabaro none haze umubabaro mwinshi ikindi ntavuze ubundi nitugira ku gicu nyine tuzajyanwa mu ijuru ariko kugira ngo tujye mu ijuru abasesengura cyangwa se abakomantateri abasesengura ijambo ry'imana bavuga yuko satana ahantu aboheye uyu munsi hari hagati y'aho tuzaba turi impanda turi ku gicu n'ijuru ubwaryo bavuga ko ijuru rya karindwi nuvuga ko kuva ku ijuru rya gatatu ubwo mpita aho ngaho no ku ijuru rya karindwi satani bavuga ko ariho afite icyicaro ku ijuru rya gatandatu we kugira ngo dutabwe tujye mu ijuru rya karindwi satani agomba kuba ajugunywe kugira ngo tubone guhita we satani ntajugunywa niho azategeka umubabaro mwinshi ku isi bizwi ku inshuro nyinshi ko satani noneho azaba yiziye noneho aje gukorera ku isi yahatawe nyine noneho ko bazamujugunya aze ku isi noneho akore agashya ku isi haba ibintu biteye ubwoba nta muntu nifuza ko yazasigara kuri iyi si impanda yavuze kuko bamwe bavuga ko ahubwo impanda niyivuga Yesu azabasa nk'aho ahungishije itorero kugira ngo ibi byose bibe byamaze kuzamurwa kuko ku isi bizabiteye ubwoba ngo bazameneka amaraso ku buryo umuntu aza agenda mu maraso amugeze nko mu mavi abantu mbese bapfuye babishe nabi byabaye bibi cyane nashaka kuvuga kuri social media tujye tugerageza kumenya ko social media ikora ibintu kuko bibi bimwe na bimwe ariko hari n'ibyiza burya birimo muri icyo gihe abantu bazabahigwa kuri iyi si mbese abanza ikimenyetso bazabahigwa ntabwo hazaba hariho amahirwe yo gusengera hamwe ntibizaba bigikunda nta mupasi uhuza abantu ngo abasengeshe ntawe ahubwo umuntu wese azaba yihisha ahunguye ikimenyetso umuntu wese azaba ashakisha uburyo yahunga abantu aba bicanyi bazabahiga abantu banze ikimenyetso none rero social media igihe icyo nabonyemo cyiza icyo gihe kizaba gifite umumaro cyane ufite kafone ke kuko ibyo byose amakonegisiyo ibyo byose nubwo itorero zaba ryazamuwe ko tekinoloji zakomeza amateleviziyo akomeza araninga akore rwose za yutube zaba zikora tekinoloji ubwenge buzakomeza hari bizagenda byangiritse yenda kubera ko bamwe bakora bazaba bagiye ariko bazisuganya tekinoloji ikomeze
uzafite ka phone karimo YouTube aza gashakije ari ka antu ari ka cino kavuga ijambo ry'Imana ko ntanu za wavana ntanu za wavana ijambo ry'Imana ntanu za wavana umuntu wa guhumuriza wakwigisha wakubwiriza nta mupaso wa poso bazabasige bazabihisha nyine bazabanza kimenyetso yenda kuko bagwa bazabati twasiga ariko ntago twemera ko ntabwo twakora kwiyakana Yesu ntibishoboka ntibashaka batwice ubwo ibyo byose bazabihishahisha abapaso bazabasiga bazabihishahisha abavuga ubutumwa basiga bazabihishahisha abanyamasengesho basiga bazabihishahisha abanyabyumba basiga bazabihishahisha abo mu makorani amwe namwe yasigaye bazabihishahisha ariko umuntu wese n'udutelefone twacu bazaba tugendana udutelefone twabo ku buryo kugira hano gafunga kavuga uteka numva ijambo ry'Imana ryamfasha ujye kuri channel imwe n'imwe mbere tuvuga uteka nshake ije channel najyaga numva cyagiye ushyiraho ijambo ry'Imana ucuba ko nta muntu ukumva wumva ijambo ry'Imana rigufashe muri icyo gihe ucungira kuri channel ya YouTube wibuka ko yagufashe cya gihe noneho wumvireho ijambo ry'Imana kuko nta bundi buryo bazaba bahari kugira ngo abantu bumve ijambo ry'Imana nk'uko muryumva uyu munsi bizabe bicika bizabicika bizabimeza nabi abantu mbese isi ari amasasa ari ibyuma bivuga mbese bica abantu bose banze icyo kimenyetso kangahe 336 icyo kimenyetso kizaba kiri kuvuza ubuhuha bagitsindagira abantu byanze bikunze bati urakemera n'utakemera turakwica ubwo rero bazacyanga ndashaka kuba kuri social media ku icyo gihe ijambo ry'Imana turimo kuvuga uyu munsi bakozi b'Imana bavuga butumwa muvuga ijambo ry'Imana ryinshi muhereze ku maceno kuri YouTube ibi bintu bizarengera abantu muri kiriya gihe bari abantu bazaba basigaye bazabagize ibyago basigaye kubera ko batizeye Yesu ngo bakizwe ariko nibura ijambo tuvuga uyu munsi kuri social media icyo gihe rizaba rifasha abantu kuko bazaba baryumva bihishe ahantu runaka ribafashe ribahumurize muri ibyo bihe bahangane n'ibyo bihe byo gutotezwa bafite ijambo bumva batabasha kumvira mu rusengero nk'uku batabasha kumva mu buryo dufite ubu ngubu uyu munsi ariko baryumva mu buryo bwa tekinoloji bwa social media bihishe urumva ko Imana yagiye iteganya ibintu byose icyo gihe hari abantu bazafashwa n'ijambo turi kuvuga uyu munsi baryumva kuri YouTube bihishe bibakomeza avuga ati umva narasigaye koko ariko iri jambo ndumva hari imbaraga rinshubije bahangana n'icyo kimenyetso kubwo ijambo bazabumva icyo gihe rivuye muri social media muri YouTube mu maceno yacu uyu munsi bafashwe naryo ribasha kubasunika iminsi y'icumi ikimenyetso bakomeze bacyange rwose bafite imbaraga ziva mu ijambo bari kuvoma ahangaha kuko nabwiye ko umwe akaba yazaba yazamukanye n'itorero azaba yagiye mu isaza basigaye mbese nuvuga ngo ni ugukizwa n'amaraso yawe icyo gihe bizaba bigoye cyane ntabwo nakwifuza kuzasigara kuko bizaba bigoye kugira ngo umuntu akizwe icyo gihe ubwo abazi ubwenge rero mureke dukizwe uyu munsi tuzumve impanda twigendere ibizasigara ku isi uzahangana n'ibi bintu nge nta muntu nakwifuriza kuzahangana n'ibizaba bisigaye kuri iyi si ngo azakizwe icyo gihe ngo azaga ikimenyetso icyo gihe aho kurwana ibyo bintu bimeze bityo uyu munsi bakwakira Yesu mukihana mukamwakira mwami n'umukiza tukuzumva impanda tukizamukira tukajya mu ijuru icyo gihe naho uyu munsi nubisuzugura bakakubwira Yesu ukavunira ibitwi mu matwi ibiti mu matwi bakakubwira Yesu ukumva ni ibintu by'indirimbo gusa icyo gihe bizaba bigoye nimureke rero dukizwe uyu munsi nashaka kubabwira gusa ko social media icyo gihe hari abantu izatabara bazaba basigaye ariko icyo nakwifuza ni uko uyu munsi waba umuntu witeguye kumva impanda amen ukaba umuntu witeguye kumva impanda none impanda ikazavuga ukayumva ukabona Yesu ku gicu akatujyana iwe mu ijuru tukazatubwira ko Imana nawe imyaka 1000 turimo n'ubwo bwami tudahigwa
ahubwo ibi byose mbabwiye biza ari bibi cyane waciye kubiri nabyo tujye gusenga Imana ufite Yesu mu bugingo bwawe wamaze kumwakira nk'umwami n'umukiza wamaze gusaba Yesu imbabazi z'ibyaha byawe byose uyu ni umwanya mwiza ndifuza ko twese abumvira ijambo tuba abantu tuzumva impanda nivuga tukazamurwa bizasigara ku isi biragatsindwa nabwo yabusa ko social media ari abo izafasha icyo gihe kuri YouTube bakumva amacano abantu nk'iki byose ku ijambo ry'Imana muri ubwo buryo ariko icyo nifuza ni uko twaba abantu b'abanyabwenge tugateganya kuzumva impanda kuko igiye kuzavuga mu gihe tutazi ariko n'ubu yavuga tukazamurwa ibindi tubirekere abicyo gihe bazaba bagize mucyo ariko sibyo nifuriza abantu ahubwo cyo nifuza nuko abantu bakizwe uyu munsi bakazumva impanda tugiye gusenga Imana mwami Yesu tugushimiye ijambo ryawe impanda yawe igiye kuvuga abakijijwe bakakwakira mu bugingo bwabo mwami n'umukiza tuzayumva ndifuza ko abantu bumvira ijambo bose n'abandi bose ndifuza ko twazumva impanda yawe kuko iyo uzabera ku isi impanda yavuze bazaba basigaye ku isi biteye ubwoba no gukizwa icyo gihe biragoye hari bamwe bazakizwa n'amaraso yabo kuko ari kubiragoye mwami ndagusaba kugira ngo ufashe abantu babashe gukizwa uyu munsi babashe gukizwa muri iki gihe tuzumve impanda yawe utugane mu ijuru kugira ngo tuzakunge n'ibi bintu byose bizaba biri ku isi mu gihe bizaba bicika ku isi urakoze mwami wacu Yesu urakoze ko ufashije abantu bakabasha kumva ko imbere yacu hari ibyiza ko hari n'akaga abantu bahungire kuri wowe Yesu kugira ngo bazabe ubwami bwawe kandi bakunze ibi byose bizahura n'abo bose bazaba basigaye by'amajwi mu izina rya Yesu amen.